Umugabo wese rega ni umugabo. Ariko mutara. Shiramo akarojike. Ngiye urangiye mbyemera. Umuntu riba kunungana. Ubwo umuntu agufata ku ngufu yaba ameze ati. Utari like uri soba umeze neza. None se kumubaza. Ku ngufu ubundi haracyabaho. Bona kurusha ubwenge ariko ngagucomoka. Uranyemereye uti unanze ni umunenganenzi ariko umukene mwakundana siko ushatse kuvuga ariko si umukene uvuga ariko umukene ni wa wundi udashoboye udakora oya nukuri shamwana hari ukubura umukene ariko ukora none suko rugerageza hari abikangaje hari abikanga uramwemera nta kibazo kinamwemera kuko nzi ko anytime yego yabona ibindi bintu birenze kuri ibyo ngibyo cyangwa anytime yagwirwa na kandi kaziga gutyo n'ukuntu akora agwaye umushinga akweretse umushinga mwiza akugusaba igishoro wakimuye agacuruza ancitse agiye agatanga ahubwo umuntu se kugira ngo asa neza rege abakobwa bidusaba imbaraga nyinshi kugira ngo duse neza akomuta ku buryo wasambanira wigi uri kugura smartphone yari yose mu iduka rya Samsung 250 ukayituhabwa internet ya Mango 4G y'umwaka wose mwibuke ko kandi iPhone 16 nayo yasesekaye kabisa ibyo nkaho bidahagije gura flat screen yari yose tukongeza ibikoresho bya Canal Plus kandi decoder kabiri abonnement kare duka rya Samsung 250 rikwegereye none cyangwa uhamagare kuri 0788316891 ku bindi bisobanuro ushobora kunyura ku mbuga nkoranyambaga zacu ni Instagram, TikTok, YouTube ndetse na Twitter hose ni Samsung 250 Rwanda. Nanone ndongenda gusuhuje kandi ndizera ko uri amahoro umeze neza aho uri hose. Nitwa Irene Murinda habi kasha makokero cyangwa se Morodeka imba nibere kuri Onomo Hotel. Ahantu ni heza koko. Noneho bakagira kofi ziryohazite. Iwe. Cyane ko umutumirwa uri imbere yanjye nawe akunda kunywa kofi. Cya, nashaka kundi kawa. Kuki ukundi kawa we? Kawa n'ubuzima. Aya nagi ubuzima. Nukuri. Kawa n'ubuzima gute se? Kawa n'ubuzima. Habwa amazi n'ubuzima. Ni kawa ariko n'ubuzima. What is life? Dega byose nuko tubikunda kandi byose bigira ingaruka. Kawa kandi. Ngo umuntu ngo yanyweye amazi menshi ngo bibe ikibazo. Ngo ari inyama nyinshi bibe ikibazo. Si amazi menshi ni ikibazo? Ni ikibazo. Amazi menshi nta kibazo agishobora kurwara ariko. Amazi menshi atera indwara? Yihe. Gusa uruhamye. Naguro hamase bakave ari ibintu byo kuroha amareka ntuzi kweri urohamye cyane cyane ko buri wese agira inyogoye sante jike yeye nakiriye uwitwa Sonia Mutako son umeze neza meze neza akibaze umwana usa nkawe mwiza gutya witwa amazina meza gutya ikaba dusanze ugira nk'umutima mubi ayiwe sha na mutima mubi ngira twabimenya gute se sha we nukuri ibijyanye n'umutima mubi kandi sobanure ibijyanye n'umutima mubi wenda abantu kwivuga si byiza ariko byanga byakunda ntabwo mu bantu bari b'ikiganiro haburamo umuntu ukuzi cyangwa abantu bakuzi bagutangira ubuhamya nta mutima mubi ngira ikintu uzugira nawe kitari cyo ni ikihe ikesu ngira agashiha ukuntu ngira umushiha biri aho naza hano bivuye kandi agashatse umutima mubi kandi ntabwo ari umutima mubi hagiye umuntu abyukira ibumoso si ujye ubyumva hagiye umuntu abyukira ibumoso cyangwa akajya gukora bikangarega ukirirwa n'umushiha ugahutura abantu bose ariko urangara umutima mubi nibaza umunsi watwise ntabwo tuzagukira natwite nakwirinda abantu ye najya nicara mu kujya avanga abagore batwite ngo bafite umushiha ariko ntabwo nigeze ngira umushiha ntwite yego urabizi neza sha ndabyibuka urabyibuka nta mushiha nagize ko wabaye keza cyane kuko nimba ari utwo tunini leta wambaye
kanshimire murakoze ah papa muri kubibona namwe ra niwe mukobwa mwiza twabonye akoze ishyano ngiye ishyano ariko yambaye neza turabigarukaho uyu ishyano nakoze rero yambaye neza guhera kugakweto se wabafashe kuzi nese nazo bafashe wazifashe urazifite isimbaburuye kuva ku turenge kuzamuka rabyibushye aragenda azana nyashize inga n'imisozi akaba ari muremure akaba aseka neza akaba afite n'umutima mwiza yenda agashaka akaba ari gakeya inseko burisha agashira seka turebe agaseko nyine cyaseka mfite agashira se nashobora seka turebe wabonaraga n'uyu munsi seka ntacyuba nga wiseka wiseka bireke gutyo rero ugize iminwa gutyo njye babirenze uko ese urota guhaha ikintu icyo ari cyo cyose cyaba original giherereye muri Amerika, Ubushinwa, Dubai cyangwa ahandi unyuze ku masoko akomeye kandi yizewe karundura nka Amazon, Alibaba, eBay, Apple n'izindi akiri igisubizo dore ngiki iguriro rambagize icyo ushaka kuri ayo masoko rero ubundi utugane tukikugezeho mu minsi irindwi kandi dashobora kurenga 14 dore dukorera hano Nyarugenge mu nyubako ya TCB Town Center Building inyuma ya Simba Supermarket ni floor ya gatatu cyangwa se Western application yacu muri telefone yawe igurira shopping ukeneye ubufasha bwihuse duhamagare cyangwa twandikire kuri WhatsApp 0 7 8 18 16 18 0 umva aka kantu ushobora kwishyura 50% andi ukayishyura icyo watumye kikugezeho none iyo usobekeranyije iminwa uri seriye gutyo biba birenze gasobanura nisobanure ku bijyanye n'iki se yeye none se ubwo ndi kubona abaye nk'umuzungu nimba ari ibintu bagusutse ku mutwe n'umuzungu reka ndi umwirabura ndi umunyarwanda nka umunyarwandakazi yego kuko ni ibiseke atari ibyacu ejo bundi nari ndi muri depa hari kubera ibintu nazi ngo kumbe ngaba ibintu byitwa ngo yuma niheya numvaga nyayo yuma niheya na naterera ari bimwe si bimwe se imana iheya na naterere sha mwana mwajye munsobanurira nk'ubura aho uhita unseka nuko n'abandi bansekaga ubu munsobanuriye nkajya menye namenye utuntu nk'utwo ngutwo ntabwo ari bimwe ntabwo ari bimwe amafaranga yanjye aragiye ibintu byo gubetinga mbyanga buri gihe ntabwo ari bimwe warabetinze ku bijyanye na yumani heya ngo na tirere nari nzi ko yumani heya ari zo na tirere ubwo njye niho nateretse undi muhungu w'inshuti yanjye abetinga ngo ntabwo ari bimwe sinari nzi ko mugeze ku bibetinga ku musatsi zadukize musigaye mu betinga imisatsi se n'ama maci yose ari kuwa kweri aho tuba twateretse ariko dukomeza kuri niyo mpamvu rigaratera mbere mujya mutubonana tuba twayateretse ntabwo mwabinywara kabisa ukajya ku betinga ku misatsi ariko icyo nkundira foruti beti iyo niba beti inzu urarya yashaka ubwo bakwishyuye urarya pe ntabwo bisimbwira bitandukaniye he yumani na natirere n'isi yumani si umuntu nanjye rero ugiye kumbaza ku byo gusobanura ku misatsi waba ungoye nubwo nyishyiraho oya nyine yumani heya ni ya misatsi nyine bagura ariko y'amapurante akomana nise kandi yari yumani heya noneho natirere nyine n'umuntu ufite umusatsi wa natirere nyine usura natirere we n'ubyumva natirere ndawuzi uyu ngora rero njya kumbaza imisatsi nasi yumani heya nawo natirere y'umuzungu ariko ntabwo twatujya kuganira ku musatsi mba ndi kubaza reka ibi bintu ntabwo abakobwa bose babizi nawe urumva kuri kujijinganya hari abandi bana rero nabo bataragira ubushobozi batazi ibyo ari byo niyo mpamvu ngo ubwambere igihe umuntu yabyukanye agashira ubu ntitujye kuganira ku misatsi uraho umushiha reka duhamagare zuri rero batusobanurire ntunshihure njye nsobanurira muta ibi bintu simbizi niba ngo ibintu urazi nsobanurira rwose ntumbaze ngo byo kujya gutandukanya imisatsi ngo mubwire ubwoko sincuruza imisatsi ndagenda nkashira hariya nkabaye ibingibi nibyo nshaka ibi nibyo nshaka bisimba ishaka naje no kumenya ko ibyo bintu bamwigira icyo kintu kwawe n'ukuntu kiba agenda ari igihe cyambara undi mwana yakubona kandi akavuga ati
nanjye umusatsi ndawukeneye. Yes, njye nambara umusatsi bambara. Kose so wambaye? Uradoze ku musatsi wanjye. Eh. Nange ngofero ngo ngureme ngofero. Umusatsi bawo kudozeho? Ibawundozeho pe. Aho kugira ngo banze kwakura ngo. Akagana kadozeho imisatsi. Rekari jewe nta musatsi ufite ngo se. Ubwo ibi. Tuna cheese. Mimi watandukanira perique na plante. Kubizi suka. Plante baba bigu plantinze. It's a planting. Ah, vya na mvisi manu chiriku. Nibyo pe nagwambeshe. Perique ni ngofero. Sensobanurire. Ni ngofero zo ngona vya no numusatsi. Like barabyambara nyine. Eh barayambara. Aje kumenya ko rero hari abana bajya bakoresha imirimo y'uburetwa kubera perique. None koko zihenda. Wig. Eh. Wig andabimenyesha baraba koresha imirimo kirahenda ngimirimo y'uburetwa none abashobozi nange nabona ne mpamvu najya ndambara mbabona akareba akavuga ati kira kintu ndagiye kucyambara kandi ikigo kigura 200,000, 300,000, 500,000 ngeze kuri ngone n'ikigura miliyoni ahubwo umuntu se kugira ngo asa neza eh rigabo koko bidusaba imbaraga nyinshi kugira ngo dusa neza ako muta ku buryo wasambanira wigi kusambanira wigi n'indi muntu wabikora ko sivyo guharabika bakobwe ibintu byose ngo byabaye cyara na muntu wasambanira wigi wenda iPhone ndabyumva aso yagira kuzima bwa bakobwe katari uzima bwa wagiye ariko ndakubagana ko wenda iPhone ndabyumva na wigi ko suza abone umugore gute utangiye kuba ibintu nk'ibyo wazambona te Ahere ibintu byose kuki byabaye gusambanirana gusambanirana ni ngombwa akubabwira kuri umwana w'umukobwa asambanira wigipe byabigeze kuri sivyo bintu arayibonyere sho ariko nuko nivugira ka ibintu nimbigira brage nyamara rijya barukuri wenda nyine muri societe tubamo abamo abantu bafite imico itandukanye kandi twese nago tuba turi bamwe muta tube realistic wikigira nk'umuntu utabikigari ndabara tuganire Sinyumana nashaka gusa neza. Ngiswe ikiganiro. Si zihenda vugisha ukuri. Nyine zirahenda cyane. Usibye no kuvuga ngo zirahenda no kujya muri salon birahenda reka. Wenda byo umuntu yahengekereza. Ubu se kujya muri salon urumva nyine byo ari ibintu nyine biraho. Nabyo birahenda. Bikiri muri senkane umuntu yahenda yarwanya. Ariko byose birahenda. Ariko nimba ari cyane. Hari ikintu kigura 300. Kandi nibakora se afite ubushobozi. Bakobwa bakaba biharaye. Niba afite ubushobozi. Kandi buriya nukuri sura kumama muri abastari izaparansi zanyu hari abana zituma bashaka gusa nkawe ariko mani shora byose ngiye umuntu uzashaka gushira imisatsi yanjye zambazi mubwire ukuntu byagenze kugira ngo ubone eh egusha nica gukundira zaje kwishakira amafaranga ubundi nushije se nanjye navugaga n'ibintu byoroshye cyane kandi akenshi umugore ahava akagera haranira ibintu byose haranira gusa neza kugaragara neza yego sibyo uwo ni umugore nibindi byose kandi abushaka ko usanga bimeze neza kandi ibyo byose bisaba ko wakoze yego none se nicyo ndi kwiye n'abadakora bafite abagaburega bakora kandi bandi bari kurera abafite abagabo bakora kigare ko mujye mumenya ko umwana tubayeho ku bugenge Ayo mujye mu byakira. Sha mwana umwe mpembwa turuwase. Munyemvuga umushahara wanjye. Mpembwa turuwase. Ubwo usuhembwa he? Urikumva? Hehe nyine uhembwa. Boss. Eh? Na boss wanjye. Boss uhe. Ubuze ndi guhamba imbwa. Tikangira boss wanjye. Eh. Turuwase. Urikumva? Mpembwa turuwase. Baranyisha none ngo arabaze arabumvisha ko mpembwa mwisha. Ariko reka Harabumvishije nyine kuba mpemba menshi. Ni bihangane nize bari nabona azi byo barimo. Atumushahara sha. Ariko reka mbikubariye ku baranga sana kintu nkuyemo. Turuwases. Ndishura inzu. Iryitanu. Ire nagiye kuba narababwiye. Mbikubarire wumve. Iryitanu. Inzu y'igitanu yubamo. Yego. Ngombe. Sigaranye iryitanu. Ashaka ukuntu ngo usura tundebe inzu y'igitanu umenya ari umuryango gusa tega moto ukwezi kose muri Kigali ku munsi usinkoresha nka bitatu ndabizi njyewe mara ukwezi 90 aragiye nsigaranya ngahe sha mwana nakora mana ndese za wigi bigakunda
mwagiye mwumva ko ibyo bintu biba bidashoboka uwo ni wowe rega nose n'abandi n'abafite abagabo batari wowe bikira kigoryo ngo nagiye gutereta amakuru atase makuru atase niyambara wiga oya wigira amakajeri gusa nawe mugani makuru atari agati ibyo se ngo makuru atase ni akajeri gusa ja mana yayi ngwagiye kuri ba makuru atase cyagutse murasaze mwana n'ukuri ni ubugenge none haba hari muntu w'umwana cyangwa abana babiri agomba no kwishyura maminerivaro umupapa nimba umama ntakazi afite mama rero natuze ntabwo uri umukene ubwo abantu babizire niwe mbwa turasa abantu bose abagore bose bafite abagabo mbwa turasa urugero mvuze umuntu umeze nkawe rero rero umuntu umeze nkawe uramubeshya ejo haduka bya iPhone ngo bya 10 na kangahe niba umuntu umeze nkawe nyine ubundi umuntu umeze nkawe aba gishakisha ubuzima nicyo nzira nabi kuko n'ubundi si iyo wishyizeho inshingano udashoboye kandi utarashobora biba bigoye ntuse wabikora ute ahubwo cyakoze bibaho kuhuza n'umuntu muhuje utazakenera ibyo wiwigi utazajya gukoresha inzara utazajya ngo sinzi ngo yagire hehe sinzi ngo arashaka kujya ngo Dubai nyine uzahura n'umuntu wawe muhuje bitewe n'amafaranga ufite ikibazo namwe nawe mwemera ko muri gushaka ubuzima ubuzima se ninde utabushaka ukunda ibintu byiza binahenze ntabwo munzi ko muri gushakisha ubuzima sha ubuzima ninde utabushaka nca mu nzira za bugufi na inzira za bugufi buriya ntabwo zipfa inzira za bugufi n'ubundi zirangira vuba yego iyo uri umuntu uzi ubwenge ntabwo zirangira vuba uzikoresheje nabi shani nk'ako kanya turaburiza turaburiza ntabwo upfa kugaragara sawa ese nanagwirukaga kera nari ngukumbuye pe makuri muta nari ngukumbuye reka njye nzabya buriya ndi mu bantu bize ibintu byiza byibuze ibintu byiza bituma mbona abana beza nk'amwe amaso akaryine kaburara pe ari ngukumbuye kabisa amakuri y'iminsi se ni meza umeze neza umeze neza urabyibushye sha umeze neza pe ushize mbere kandi usombwira ko nari nsenere wari wananutse none se kugira ngo rero nawe ufite ahantu kandi ukabyibuha ukajya ahantu kandi ukananuka oya ahubwo ikintu mbona ni uko nyine nari narishize muri taye zitari izanjye ngo nde kujya mu madream ngo sinzi ngo harahiye ariko niyo ngera kubyibuha cyane nzasubira nongere nanuke cyane ngere nongere mbe mparitse ngere ngaruke byari jim njyaje mpamvu njya gushaka icyo ariko ubundi buriya ashaka nyashi ndanayibura sha aho kugira ngo nyibone zaraje zarameze ntabwo ari jim mugiye kwibagisha hazanywe n'iki reba mbwize ukuri nubona nagiye kwibagisha uzamenya ko hahe zabirangiye zazanywe n'iki se sha sha duhe irindi banga abana bari gushakisha nyashi hano hanze byarakomeye oya ni uko nyine biterwa n'umubiri w'umuntu kandi umubiri wanjye si wo wa runaka si wo runaka yego hari n'abantu rwose byagoranye no kuyibaga n'ubundi ikongera ikavaho ikongera igasubira ibaze uyibaze noneho ugatanga amafaranga yawe ibiceri byawe igasubira sha umuhanzi ufana se niba gishinda ikongera igashibuka nde wa muhanzi ufana baramubaza irashibuka da we muhanzi mfana konfana benshi ugura bigenda bite twarabibonye ejo bundi ariko ego nize kubona ikiganiro ndetse gato turabigarukaho genda gakeya genda gakeya mbeni nga zakurema ishati ngo turebe oya kandi njye sindabona inda ya the ben oya mbabarira sinshaka gufungwa muta mbabarira ndacyafite abana nishyura za minerivare benshi i kigali kabundetse abanjye batarivamo nk'aba runaka barivuyemo abana ba karekezi baratashye da nk'amuturanyi none ko se bamufunze nshareka mubwiza ukuri ndetse kumufunga bivuze kuva mu ishuri iyi ni isoko rero wishyuraga oya byose ni ubuzima hari igihe umuntu bamufunga bakaba bafunze umuntu nyamara akaba bafunze ibintu byinshi
yishyuraga mu minerivare yatangaga amapasho n'ibiki bikaba bitagikunze ibyo nyine ntabwo ubutabera ibyo bubireba nshobora kuba mvuze nabi pe ntabwo nibyo ntabwo ubujajinga icyaha ubwo bujajinga icyaha wakoze izindi ngaruka nyine urihangana kandi nawe iyo uzi ko ufite inshingano witwararika ibijyanye n'icyaha ibijyanye n'ubuje n'icyaha muri iyi kigali ese si bishoboka aho nakitwereka kurusha minisitiri koko na depresiyo iri hano hanze sinabonye fande warashe abantu ibintu bimeze nabi mw'abantu ngo n'umushaka mutuze reka nyine muri iyi minsi inote ya bine yarikoze shareka mubwize ukuri muri iyi minsi nyine ibintu birimo kugorana cyane kurusha uko twa ubundi ibyo twabonye umwaka ushize byari biri aho ariko ibyo twabonye muri uyu mwaka ikibazo cy'umwaka nurangira byende ngo urajya gusenga ngo ya abantu benshi bazajya gushima imana niyo mpamvu igitaramo cyambonye ahubwo abantu bazataha kubera kuzura bageze gikorera muri arena kuri noheli kuri arena rero muri arena bizagorana kuko nyamuneka kubona uyu mwaka urangiye ukarangirira ku mezi 12 oya uzi ko hari n'ababonye ko watinze nabwo ariko ntibizabashukaza ba buri minsi 5 ngo umwaka urangire ibyo sinamenye ibyo noheli se ntisoza umwaka abantu bapfa nyuma ya noheli ukuntu babangana ariko nyine buriya cyakoze nanjye uyu mwaka nyine nabonye ibintu byinshi ntari nakabonyeho mu buzima bwanjye witwa wowe nitwa nge mbwira nka bitatu ntabyo nkubwiye kwitaranya n'abanyarwanda ntabyo nkubwiye ni ibyanjye nyine mu giti cyane akose mutaka ibintu byawe byose buri munsi uzi kuvuga ngo nta bintu ngo ntabyo utubwiye ntabyo nyine nkubwiye wanyibwiriye ibintu wabonye ku buryo uvuga uti uyu mwaka waranyigishije ni ibiki nabonye ibintu byinshi pe ku buryo uvuga ko nk'umwaka ushize uwari mutako yahindutse kubera ibintu yaciyemo ku giti cyanjye yego birahari byinshi yego kandi byanyigishije amasomo akomeye akomeye cyane wabimbwiye mbabarira mbwira ibishoboka basi mbabarira wambwiye nta kintu biri bukumarire ni ibyanjye ibintu byatumye uvuga uti ndize mbonye ku isi nta mikino igira ni uko nyine iyo umuntu avuze ku muntu watanze sho bahita bavuga ngo ubwo narashaka ngo hiti rero nanjye nahita nawe ugiye uvuga ko nta perime ugira ego urayigira se urahira ugira perime koko se mutugira perime mutakora ufite perime wenda uzafungirwa inzoga ntufungirwe kutagira perime ibintu uzanye byo mu bya perime ntabwo nshaka tubivugaho nyine mba nyiranywe nkugira ina amerika n'abazifite ntabwo abazifite bo ntabwo bahura n'ibyo bibazo bakabafunga bamufungira ikindi cyaha kitari icyo kubura perime erega ikintu ushaka kutubwaho ntabwo turi bukivugeho aricyo nge mvuzeho ntacyo ntibuvuge cyo ntacyo nange navugaho ntivugiraho iki nanjye sinzatwara nta perime mfite nta kabayike aka kamoto nkikorera gahunda zanjye dore ko nta n'imodoka ndabona ariko abakobwa mukunda imodoka mujye mubyemerera sindabona nayigura buse mu mukabyara mwe mfite ibintu byinshi ibindi ku mutwe sindatekereza uwayiguze aba ayikunda n'utarayigura akaba ayikunda nshaka abakobwa mukunda imodoka ariko nanjye imana izangirira neza wenda uriya mwakuza uzashobora kurangira nanjye ngafite nawe amenya amina uriya mwaka yakubwiye ko azanakosore uzagura imodoka waruvuze gute nuriya mwaka uzagura imodoka siko tubwiye nzakorera ishoboka ariko nibitanashoboka ntabwo ari itegeko ntibazakuvebe nibitanashoboka cyane ko uzaba wayigura n'ubundi ntawe uzayiha muri ivude kandi nibitanakunda nta kibazo ubwo ntabwo bizaba byakunze
sibyo se mbavuganye nubundi nibyo usesenga cyane na wamenya yajya guhari ifute nanjye mugiye ku masengesho sha arije yajya nyihera rifute maze nkareba icyo bavuga kwa senza agenda imbere enda babwiye ko nazica ni mu ntebe z'imbere sha mwa bintu kwara babwiye ko sinzegera nicara mu ntebe z'imbere kandi mutaka agiye kugura imodoka ubwo nawe uraje unshireho ngiye kugura imodoka navuze ko nibi nkundira nzayigura kugeza ubwoba n'icyaha kugura imodoka wese icyaha nyine rigiye bitakunda ukina muri filime zitambuka kuri Canary Police hariya YouTube nazi ziri gutambukaho na televiziyo Rwanda ubu kuba wawe ibyo bintu wagura imodoka birarenze hakwari nigerega umuntu aba afite inshingano nyinshi imodoka siyo imodoka si cyo kintu cya mbere umuntu atekereza mbere y'ibindi bintu byose hari ibindi bintu byinshi watekereza mbere y'imodoka abanyamakuru bayikoraho numvise ari abahembwe 3/8 ariko nta kibazo wowe ukina filime kandi cyane inkuru bakora koma umuntu ajya kuvuga igikoma ngo akavuga igikoma mukamuseka igikoma bwana umuntu abacunje mujye mwumva peyini zacu tuba tunashonje sometime yeye ngaye guko rero nganyibutsa ubu muvizira like uri gutamba uri kugaragaramo ni izihe njye buriya nkunda gupromotinga akazi k'umuntu rega muta mbere y'ibindi byose okay muvi zo ni bisanzwe nk'indoto yego indi yitwa Kaliza wa Kalisa iyo ni indi iri gutambuka heyo kuri Canal Plus kubivuga neza koko ngo itambuka hehe kuri Canal Plus none iyo umaze guseka uhita uvuga ikintu biba bisa neza pe murakoze izindi yica kuri YouTube ni Kaliza wa Kalisa Guns none iyindi ni indi njya kuri YouTube njya ngerageza gushyiramo sometimes ariko ntabwo ari ibya buri gihe nizo ikindi kintu wenda abantu batamenyereyeho soni wenda bari buze kubona gitandukanye nibyo nari nsanzwe nkora ni umwuga wo kubaza jiko umushinjacyaha apana ubushinjacyaha muri ribo kunjyanye muri ribo wa mugani niho ujya kujya utubaza ariko nanababaza oh yes ukoze kose ryari se vuba wowe wize amategeko amategeko wize rwose nabibetinga muta si imyaka ingahe se nkajya ndarangiza ntayo wize witubeshye nagenda njye kugahita nyikora se bitwaye se kuki muca abana intege aka ni amategeko wize kandi umuntu ugiye kujyamo ntabwo abivuga zirari inzego z'iperereza nta muntu uvuga ibyo bintu ahubwo tubwire ibyo bindi bivugwa 3/8 se ni amafaranga wahembwa ukumva ni ibintu birenze twari abavumbuye shari muzadukange tubwire shari ntarenganaga w'abandi kubaza iki ntacyo shaho tubwire unshize muri ribu gute ubundi ko ndi kubitekerezaho ngo mba nago ni si kuvuze umwuga wo kubaza kubaza si babariza muri ribu gusa ni hehe handitse kumbaza wowe ntago ngo tuba tuganira ntago ndi kuganira nawe kumbaza yoshya tuba tuganira njye uri arasimba nkubaza nawe nawe ujye ku munyamakuru nyamakuru kandi ni si ugiye kuba iki ariko umunyamakuru nawe ushobora waba ushobora si byose nakubwiraga kaza neza 3/8 mbese 3/8 wari kwe wenda we kuri umukobwa hari igihe batazagufata ku ngufu bafata ku ngufu hari aho ngo bari bafatiye muri studio ibi bintu n'ibyo wabizanye sinange ibyo mbisoma ku itangazamakuru noneho sa namubonye mbona ni icyuki mbona namubasha bavana ngo umuhungu agiye kumufata ku ngufu nawe bakamwegera ati ubu ninde wafata undi ku ngufu ntawamenyerega ku ngufu se nehe muhungu nabonaga ari we gato noneho umukobwa nkabona ni igisore gato se bivuze ko barwanya bagiye mu ngumi atamushobora ubona ko ari gato
umugabo wese rega ni umugabo ariko mutara shiramo akarojike ngiye burangiye mbyemera umuntu riba kunungana ubwo umuntu agufata ngo ufye abameze ati utari like uri soba umeze neza none se kumubaza ku ngufu ubundi haracyabaho simba sinshatse kuwenda ku ndabizi ko bibaho ariko hari ababyitwaza kandi wewe reba kunuri umukobwa mukuru umukobwa mukuru lego nabo ari kuvuga umwana yo mwana abara ndabyumva umwana aba ko nta kurusha ubwenge ariko nga gucomoka gute hari imbaraga z'umubiri hari n'imbaraga zo mu mutwe ariko nshobora nyamune kutaza gushaka abantu bakataza gutuma abantu bamenegera hari abakanega ari nk'abagabo ngiye ndikubaza una ukemerewe uje kumbwira mfata mujene muri mu byiciro bimwe like by'imyaka cyangwa se by'imigaragarire sibyo wavuga ngo yagufashe ku ngufu muri bazima akose ugabaye yabikoze ubwo nkabivuga mu kanga kubyemera bwo byaba ari byiza erega abantu nyine babikubikora nawe wabishakaga ahubwo wenda mukanye ibyo mutumvikanaho nyuma ukamushyirishamo wenda kuri njye ku giti cyane kumbitekereza yego imbaraga gutekereza gukoresha byagusaba izindi nyinshi yego ugategura byinshi pe ehe kuko byakugora eh ariko si ntabwo twakwirengagiza hano abakobwa nyine nabwo babikorerwa ngo ni uko ngo ngeho ya niyo ndi kubivuga gutyo mba mpita nibuka ababikorerwa wenda badafite kivugira cyaba wenda bangana nanjye ariko mu Rwanda se rega turi kuvuga mu Rwanda mu byibuke nese mu Rwanda habaye iki mu Rwanda ni haba abantu mu Rwanda uheruka kumva kese y'umukobwa w'umwana nk'iyo bafashe ku ngufu ryari rega hari ababikorerwa rega nuko ubureba Kigali gusa nandi mu nkengero z'umugi inkuru zirakorwa buza checking MI twandika inkuru zo mu ntara nyinshi kubi yego inkuru nk'iyi ntabwo ushobora kuba ngo nituyubone ngo tuyandikeho tuba twayibonye ubwo rero byaragabanyutse mu Rwanda kandi ubwo ni byiza fatwa ku ngufu njye ndyumva ahantu ndyumvishe riri mu maraso yabo baramwebone mu Buhinde niba ari n'ahandi ubwo bazambwire ngiye bumenye bwanjye story duheruka yo gufatwa ku ngufu nabwo ntabwo bamufashe ku ngufu yaragiye gufungisha umutipe ku bwende baranamufunguye ejo bundi ibyo ntabwo nabyivanga ngo nibyo abantu baba batumvikanye kubwa mukuru ahubwo aha uvuze akantu keza baba batumvikanye se niba ubwo ngubwo mwabikoze hari ibyo wenda wamwemereye abantu bahura mu buryo butandukanye nuko wenda abantu tuba twijijisha tuvuge wenda hari abantu bagikora umwuga w'uburayi yego niba mugiye se ukanamubeshya mu kantu k'urukundo wenda uyu munsi nta mafaranga ufite ejo ukongera ukamubeshya ubwo urumva atagenda akabaye ati apa ibi nguya ewana yampemukiye reka hari umujene hano hanze wafunzwe cyakoze imana yamurwanya aragaruka ariko ngo yamujyanye bumvikanye barumvikane kandi njye bumvikana ngo urukundo njye kibazo ngo bagezeyo arambwira ati nyishyura kandi bumvikanye urukundo abigira brag none se we ko ari bumvikanye urukundo yamujyanaga gukora abigira brag yamujyanaga gukurikira yariya mukoye cyazi ko mwana akaye mwana oya nyine uri kumva bumvikanye urukundo bakimara kumvikana urukundo bajya he abaramutaha yego gukora iki urukundo amaze mwumvikanye biba bigusaba gutegereza ukazajya iwabo ugasura famiye ugakwa umva nyuma yo kurwumvikana bahise banarukora eyi ntabwo narenze urukundo uri kuvuga nyine umvaga urukundo ruri natirere amaze ngo kurukora mukobwa aramubwira turanyishyura umuniga bigira burage rega aravuga ngo genda wakintu ngo se uri kwigira ibiki ati nyamara ukanyishyura wa muhungu na amafaranga yari afite ati genda nyine ntiyumva ukuntu umukobwa ari kumwishyuza kamem ko baserereye bikagera hafungwa amakosa y'umuhungu ariko bakajya avuga ati uyu muntu yampohoteye asanzwe anabikora ati yampohoteye wenda ati turakundana nyamuneka ntabwo urwo rukundo nyine baba bararwumvikanye
ibintu birakomeye nyamara amafaranga nge nakubwiye ngo uyu mwaka sureba ku iteriki ya mbere z'ukwa mbere yego yewe 2025 akaba zagereyo tuzashima imana ariko urawe bari kumubeshya nta muntu nta munyamakuru afata mugenze ku ngufu ndareka mbabwize ukuri ibyo abanyamakuru urimo baze ndareka mbabwize ukuri ibintu byabo si ni byabo rega ntiwamenya ntiwanamenya abere gushaka umunyamakuru byibuka kantu ntugakwepeke akuba nshaka umunyamakuru nabivuze mu ndashaka koza muri izo struggle ibintu by'imipira kandi njyamo njya kubireba cyane ngeze niwe ubwo nanacyitse ngo mace nyamavubi na Libya nigiye kugucitse uri mu kiganiro ncitse uzakora itagaza kuri y'imikino ndi gufana amavubi uzakora iryo imikino se oya eh ha y'imikino zagende gace marotsanya shana wonye baraka ariko ayiye ako iri ashoya ahiye kase ayiye nakunza umugani umugani w'umugabo witwa ajya yitwa gucyo umpapa injuti yange sha niwe ni das umpapa nikundira cyane aciye umugani ngo mwinshuti imbwa barapfana inshuti imbwa barapfana my god ngiye n'inshuti imbwa babicira hamwe ibikino ahiye akantu kari mu ngeni yemeye ni ukuvuga ngo umutipe yafashe ikintu gitangaje ni uko tutari tubizi muri showbiz ya football mu banyamakuru ikintu gitangaje uvuze ngo iki ikintu nyine gitangaje muri ibyo byose ni uko ntabwo twe tubizi mu banyamakuru b'imikino urubuga rw'imikino ngo ni showbiz da ngo baba amatiko ubu nayo iricaye imirarebe yumiwe eri kuvuga ati ye muri sport no kuba bimeze ariko nyine naga ntose hahuri abantu nago byo bintu byose byabura hari nabo ndi kugenda amenye nari ikintu gitangaje twese buri muntu wese umaranga mutima yaje urakaye afata mikro na kamera kawa rero ewana ubundi sasa rero hagashye ati eh ufashe mikro na kamera kanze ngwereke eh uvuze gutya nzimwereke sase rero nje mbibona muri showbiz y'amafaranga ariko hari n'indi showbiz nabonye itari amafaranga wenda ahubwo iri gushaka guhangana abantu baba bashaka guhangana ku giti cyabo sinibaze rero uke wenda abantu bamwibazajya babikunda byuke bareba ati se runaka byagenze bite sibuye yamusubije sibu byagenze bite ariko nekereza ko atari byiza nekereza ko bakora showbiz iri open so nicyo nibaza badasebanyije ntibinjiye mu miryango yabo ariko bitwaye biba bitwaye ikigo sihashya n'umuntu n'icyo byabitwaye hashya rega mushobora no gukora content umwe akajya ari kwindisha n'undi akajya kwindisha n'umwe kandi mukaganira neza umwe akajya aganira ari undi akaganira ari mugasubizanya ako si ni ngombwa wowe ngo ndakuzi ngo narakubonye ngo ngiye ngo prove ngo ngiye ngo amuntu ngo ndamuzi ngo rero ngo ngiye ngo uribuka cyagihe ngo rero ngo ngiye ndakwa prove ngo reka ngo ndeke ari kubivugaho ngo nako bro ngiye nekereza ko nyine kintu cyo cyabaje barimo n'abantu bakuru kandi watekerezaga ko bafite ubumenyi kandi n'ubuhanga cyane muri ibyo bintu muri abakobwa cyatwakibakuyeho abakobwa ngo ni amagambo mu kigira ngo dusigaye tugira iki wisindira gusa ngo ni amagambo mu kigira shanange noneho naje kubyemera uyu munsi nacyeka inzu abantu bari gusakuza muramo abakobwa ase bundi guziko nwaje umwe yaje avuga ko nta kintu yavuze ariko bamuvugiye yatwitinze nta kintu yavuze ari umukobwa yavuze ngo kuruguza gera kumenyekane ariko ntago yavuze so yavuze bari kuvuga ngo bamufashe ku ngumu ntago nyenye mvuga ku kintu ese mu rugo rw'imikino kuko ntago bamuvuze turi mu makuru y'imikino ntawe nyemvuga guseka mu makuru uraseka mu makuru ubwo si rero ntibisekeje makuru ni ikintu kiri seriye amakuru si ikintu basekamo mu buryo bworoshye nyir'ikintu akantu kanyobeye ni ukuntu umuntu yafatira umuntu ku ngufu muri studio kandi studio nzi ko zibamo za kamera mva ibyo ntibishoboka
njerega ikintu kijya kimba mu buzima sinyambasha kwivanga mu bintu nibyo bitandeye nk'ubu sinamenya ngo ndivanga mukoresha ubwongo nawe ubwo ari kamera bagufata ku ngufu ndarinda niruhiriza iki ukwera mu mutwe wanje kwera reka nkubwire murwanirisha akabakobwa bagenzi banyu ase ku murwanirisha kandi bivuze ngo mvuge ibyabereye muri studio kandi ari mari nge nari mari cyo nkundira Jory Jory wundi manejeje tweet ye bavuze ku mukobwa nkakuriye akonye uri gasport na watabizi neza nge ya tweetinga bakamutweetinga nabonye barakaye bungu bonaga show business n'abana beza baratuje shareke umbwiza ukuri ku imikino batwika ndaje mu makuru n'umunye umusa siporo iriga ndaje nyinjize muri kiri muri click hee tuhindura game ubundi ni harana ari nkuye kubandi umuhungu yotse undi nta mikino afite Hey, even if you're not a child, you're not a child. You're depression. You're not a child. You're For real. You're not a child. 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 You're not I'm going to go to the house. Buriya mama we yarari ho kugira umutereshesha baga ariko mama we batereshesha baga ko yabareye. Ni Austin yakoze ngoma kera. Ndirimba mbere Austin uzise ni yewe. Bagaza ari zaraje. Oye, nawe nago wabyumvishe ko context Austin namusubije. Umuntu yamubwiye ngo izi baga zirabe zitabishye nk'indirimbo zawe. Eh no kuvanga ibyo batereteyeho mama we byari bibishye pe. Amandazi. Ibi niki amandazi yaryohaga ese nawe wagendeye mu kigare nago mvishe ibintu Austin yavuze Austin yavuze ngo kandi arizo bateretesheje nyoko kuvuga ngo indirimbo za Austin uwo ngo yise ko zibishye nizo ba bateretesheje mama w'uwo muntu ubwo niza cyara gutyose ingoma za Austin wundi zo umuntu wanditse afite imyaka ingahe Austin amaze igihe kinini akora imiziki ariko birashoboka koko ndabyemera ngiyewe umwana ruhu rero n'umwana bavuganaga Austin ntagajya kina undi ni umuntu nemera muri no game udakina ntakunda ibintu by'imikino rwose undi se yabakina mu biki imyaka afite nanga imera gukina n'inshingano afite amenyeza itamwemerera gukina abantu uvuze ko Austin ashaje kandi ibyo nawe wabizira ntiza ashaje gute ubona agendera ku kabando none imyaka afite n'ingahe imyaka afite singe ngi ntaga indeba kandi sinyizi kandi Austin se buri rugengara kuruta tigira kana muta Jina wenda kana ariko ndeka reka. Aga kuruta Austin. Kana ngamba kambe kweli wapi? Austin. Austin nago mwana aga kuruta. Na nduta cyane. Nako kushinyaka nkingahe. Nkingahe. Nibiki? Nibiri. Yawo nibyo nago ambesha. Kana yo njye mbona ukina. Ngenda kina. Sha. Ndakora nabo nyina. Yeme kina filime. Ngenda akora nabo nyina. Eh, sibara mama muri gukora. Ako ngo murakora barandahiye. Turakora pe. Ijoro ryose. Ari je mushutinga nyene nijoro. Yebuke ko tuba turi mu kazi kabandi bro nagari nagari ibyacu. Nagari ibyanyu. Kandi nabanyirabyo nabo ntago babikinamo baba bari gukora. Hari debaro tumaranye iminsi hano. Ngira ngo nawe numve teke yawe. Uri kumva? Amategeko n'amabwiriza arubahirizwa. Tukamaze nya gusobanurira. Ntabwo bivuze ko ibyo uvuze ari ukuri kugomba gutuma abantu bose bakwemera. Ariko wowe utubwira uko byumva sibyo ubwo niyo mategeko n'amabwiriza yubahirizwa kwifunga nago babyemewe iyo tugeze muri kano gace sibyo bamwe barabyemeza abandi bakabihakana njye gusasira deba bamwe barabyemeza abandi bakabihakana ndetse n'ikiganiro n'ibiganiro tumaze gukora tumaze iminsi dukora hari abari kubyemeza n'abari kubihakana nagabana twese twumva ibintu kimwe umuhungu ukundana n'umukobwa abamufite mu nshingano zo kumwitaho cyangwa ahubwo umukobwa
ni wowe ufite mu nshingano umuhungu gatatu bose buri wese afite undi mu nshingano ni iki wemera muri ibyo bitatu nemera gatatu vuga ngo iki buri wese afite undi mu nshingano urugero nshobora kuba ndi umukobwa yego mbaye nshoboye cyangwa nashoboye mfite umuntu dukundana ntabwo bivuze ko nk'uko njye nagira icyo mbura nkamubaza nawe agize icyo abura njye ufite atakimbaza buri wese aba afite undi mu nshingano buri wese afite undi mu nshingano agasukesiyo karagira kati urukundo rutarimo amafaranga rurabiha ibyo bintu nawe urabyemera njye urukundo rutarimo amafaranga mbitekereza mu bya kera ikindi kandi biterwa n'amafaranga niba wowe nta mafaranga ufite nuvuga ngo njye nta mafaranga mfite nawe nayo ufite tukakumva twishime kuko nayo dufite mwakishima se n'amafaranga mufite birashoboka si ukujya kugira indazi hariya tugatembera mu muhanda si ibintu nk'ibyo byoroshye kandi irindazi rigura amabuye ya rigura ijana kandi se wowe waribura ijana igiceri cy'ijana wakibura iyo mu cyaro ni ukuvuga ngo ngewe ikintu ntekerezaho ni uko twebwe twiharira urukundo rw'abanyamujyi cyane kurusha urw'abandi batari abanyamujyi yego ni ukuvuga ngo urukundo rutarimo amafaranga hano i Kigali biragoye ariko sindi buvuga i Kigali gusa ni ukuvuga ngo hose birashoboka turi i Kigali rero ariko ndavugira hose turi i Kigali turi i Kigali biragoye turi i Kigali urukundo rutarimo ibiceri ruragoye biragoye se gute urugero niba njye nkora wowe udakora for example mfite ibindi bintu inshingano zindi mfite wenda wowe nukora utekereza ko nzakwitaho kuva kwa mbere kugeza ku cyumweru kuwa kangahe kuwa kangahe wenda mfite na mama wenda niba mufite cyangwa utanamufite ibindi ufite abandi wishinganishijeho ufite n'ibindi bintu ukora ushyiremo na boyfriend byakugora rero na boyfriend ishyire nyine muri uwo mwanya nawe byamugora kuko nawe afite inshingano ariko muta nawe ugerageze ubereye iriyeri umuhungu w'umushomeri yagutereta bigakunda biterwa n'uburyo uri umushomeri mu niba uri umunebwe si wirirwa uryamye aho ngaho kuri tiktok ngira urumva ngiye twaze gukundana dukora iki ngo tugere ku kiza hasore ingana nanjye masore kandi bibaye na ngombwa ko udafite aya mafaranga ari gukora yego mba nizeye neza ko igihe icyo ari cyo cyose ejo bizakunda wow ariko pana ngo urambwiye ngo muri kumva ngo nyenda sohotse muri kumva ngo ngiye kuri tiktok urabyutse uzanye content kuri tiktok nibyo koko nabyo bibamo amafaranga kandi nako ni akazi ariko please uzaba umugabo ryari si uzajya gukora na hahandi ryari kora ibyo na hahandi ujye gukora ko byose bisaba amafaranga kandi amafaranga yo kuri tiktok yonyine sinzi ko bizapfa gukunda kuzabona kenshi umuntu ashakishiriza hano ejo agashakishiriza hariya cyangwa ukabivanga kugira ngo hose urebe ko wabona utuntu ako niba uri umugabo ugira ubunebwe nawe iki kibazo nta muhungu nta mukobwa uriya akinsubiza uranyemereye uti uwo nanze ni umunenganenzi ariko umukene mwakundana si ushatse kuvuga ariko si umukene uvuga ariko umukene ni wa wundi udashoboye udakora oya n'ukuri hari ukuba uri umukene ari gukora none si ukora ugerageza hariya bikanga ejo hariya bikanga uramwemera nta kibazo njye namwemera kuko nzi ko anytime yego yabona ibindi bintu birenze kuri ibyo ngibyo cyangwa anytime yagwirwa n'akandi kazi bitewe n'ukuntu akora aguhaye umushinga akweretse umushinga mwiza akugusaba igishoro wakimuha agacuruza ahancitse agiye agatanga nyumvira bigeze aho ibyo ngibyo byaba ari ukugufasha mu buryo bwawe navuga ni ubu bushobozi ndabufite oye reka tujye tuganira nk'abantu bari honest icyo gihe ngende umuntu yego kandi wowe uri umugabo yego wenda icyo gishoro nicyo washakaga nyuma nanongo utemo noneho uhita ujya kureba ibindi byana bimeze neza reka ireke none se ni waho nubwo ngubwo nabikora nk'uko nabikora undi muntu ari wese apana ngo boyfriend wese dusitikinga ahantu turi twihava asetsa wowe mbe narakoreye ibiceri byanjye nzi ngo turi kumwe ejo itunye erega umuntu uwo ari we wese we yakweretse ko ari wiringi gukora ni umutipu uzi gushakisha mwana yes yego understand urabibona nawe urabibona mu pe ariko aba nyine hari ikintu ari kubura kugira ngo ashore akubwira ati sha bebe
nyine ufite projet meze gutya ukuri gusoza ikibazo cyawe eh nje bikintu nemera neza ko nuko igihe cyose bigeze ku mafaranga mureba nabe oya nje nje tuvuga kuri point yanjye yego kandi ntago ari ngombwa buri muntu wese ajyane nanjye cyangwa yumve kariwe ari agomba gutekereza nje ni yanjye aho kugira nuko utekereza yawe nibyo bintu byoroshye kurusha ibindi bintu byose njewe aho kugyambikore ngo nuko dukundana nabikora nkuko nafashe umuntu bari mu muhanda nkamukura yombwira ati genda utangire rero hari akari akantu utangire gukora amandazi uve ku muhanda very simple and easy ndi kuvuga mukundana ndi kuguha urugero nyine ukuntu nayamuha bitari ibyo ntago ni ukuvuga ngo ikintu nshatse kuvuga nanayamuhaye naba mbizi neza ko bose si kimwe kandi amahirwe yose samwe ese mutawe kuke kucyo ayo se ndebe imbere ngende ndi imana ngende bahazaza ubwo nagenda kwizera se niki kwizera niki wo kuntu ukunda umuntu utamwizeye wese wizera umuntu ngande wowe watangiye kwizera umuntu kuva ryari umuntu ukunda ugomba kumwizera reka ntabwo kwizera umuntu njyewe byakunda usibye kugukunda gakora inshingano zanjye ngumuntu gukunda nakanamwizera ngumuntu umukuru wewe ngize mwizera mu bijyanye n'ibyo ngibyo jwe akibaze kuba warakoze mu mbaraga zazo suri n'umugore sibyo umuntu akaza akagufinda finda akakubesha birashoboka ko mwagumana biranashoboka ko ibaze ariko agiye nicyo kibazo ese mwebwe abakobwa ko muri mwimishinga batipe ngo nibaba supporting bakabikora nibabasiga nibabasiga nibarongora abandi nibajya kurongorwa n'abandi kusaba yureka kuki mu tipe rambwira uti imigishora akakiguha ndese ni buri muntu wese abibwira kabakobwa mwabaye gute kumafaranga buri muntu wese wabibwira ikibazo wowe utari kumva ni kimwe yego cyenyumvishe twatangiye neza uvuga uti ngiye rwose oya for this point ngiye ndashaka kugusobanurira ikintu kimwe kandi nakubwiye ngo ukuntu mbyumva si ngombwa ari kubyumva gusa ngiye kwizera umuntu biragoye byansaba imbaraga nyinshi nagukunda pe nkakora inshingano zanjye nkakora ibishoboka byose yego ariko sinagera kuri ya level ngiye kukwimariramo wese yego oya ukunda igice noneho ngenda nagukunda ukumirwa ariko ari igice uzi igicano kiba kiri buri urabona ngo bajya bavuga ngo nanariryama ngo nanariryama ngikora iki sinzi ukuntu uwo mugani bawuca ni ukuvuga ngo twaba turi kumwe pe yego ariko nzi neza ko niteguye neza kujya bitana zanambabaza rega bikanshengura umutima ejo umuntu arahinduka umuntu uwo ari wese rega wikugira juri umuntu uwo ari wese arahinduka kandi yamaze guhinduka nta n'igihe utanamuhindura ngo bikonde hari igihe amwumvisha ngo urukumva ngo uribuke ngo nibyo nakoze ngo uribuke ngo nibyo ngo uribuke ngo nibyo ibyo ngibyo byari igihe bitamureba burya akubwira ati habaye iki se uyu mwamunkuriya mu mishinga mwakoranye cyangwa mwatangiranye reka no kuvuga ngo wamuhaye amafaranga mu mishinga wenda mwakoranye cyangwa mwatangiranye ko ngenze usibye wowe n'umukono wo utabyumva ngenze umumama w'umudivorce wadivorce n'umutipe w'umukire aremera rwose umwana w'umuhungu bikundaniye bose baba bameze neza ribaze ko nyine abari umumama w'umudivorce abo ni abantu babanaga wowe wambajije ku muhungu mukundana umusore mugundane mutanasezeranye mutanabyaranye gusa nyine n'umusore mukundana umuntu nyine gutya runaka ntabwo uzi abantu bakundana imyaka ine itanu se itandatu icumi akaguhatira ejo agakora ubukwe mu mezi abiri ntabwo umuzi ntabwo uriya mwumvaho ndabyumva rero abo ni umuntu rero ahava akagerera akakwemeza ntabwo mba mukundana ntabwo ntabwo uzi ko mudakundana wowe wibeshya ko mukundana njye rero dukundana mba muzi kandi ndamwumva ngayo nguko uragira uti ngewe ibindi ntari bi ntanamukunda ariko bijemo igishoro aho ngaho wenda byaba bigoranye biragoye ku mwana w'umuntu kuko nakubwiye ngo nabikora ariko ngewe yakima kuko ni umuntu w'umugabo akima ese hari ikibazo ni nk'uko nawe yavuga ati atari ko anayemo nta kibazo kandi wafashe wibuke ko wafashe poyinti ya gatatu ariko njye yananamo nta kibazo da twayikise wari wafashe poyinti ya gatatu n'utajya kwivanga mu ya kabiri
Jewe nkubwiza ukuri nk'umuntu. Singiye kuvuga nk'umuntu ugize umuntu umuhanga cyane. Yego. Ni ukuvuga ngo twe mu buzima twese tubayeho. Habamo positive na negative. Yego. Njye bishobora kutangendekera neza. Wowe byara kugendekeye neza. Yego. Don't follow my steps. Cyangwa ngo following my ideas. Wowe uzakora ibyo uko ubishaka. Hama umugisha uzavanamo nuwawe. Kuno njya kugendera ku byo Yesu navuze cyangwa navuze it was my point. Ntagari point yawe. Cyangwa ngo ugutere ubwoba aho ya. Uzakora ibyawe ku giti cyawe ukumva ubishaka kandi wumva uri willing nuzavuga ngo ngibaze rero oya. Ibyo ni byo ngiye byanjye. Nawe uzatekereza ibyawe. Ambo. Nirutse kubona ikiganiro bagukoresheje. Bakubaza ikintu gikomeye. Nawe nubwo gikomeye ako kiroroshye. Bagisubiza mu buryo bworoshye rwose. Umuntu icyo utekereje ntabwo ngiye kuzana. Ubona utangiye kugira ubwoba kandi karoroshye. Namwe ngira ubwoba by'ubwoba ariko ntabwo ngiye. Yego nawe ugira ubwoba. Amagabo utagira ubwoba kibaza none none kuri umugore. Ntabwo abo buri abarabugira bwinshi. Uri kumva? Rukubaza bati abakobwa beza iyo babyaye. Akenshi batinya kongera gushaka. Atajya avuga ati nyina nibyare nta kibazo nzongera gupfa gushaka. Utanga impamvu ngo arigiye umuntu abaje kukubangamira hagati yawe n'umwana wawe ukaba utabyemera. Ibyo nanjye naragikoze. Ibyo nanjye ndabyumva. Yewe bibaza ko mba nkukurikirana ibintu byose mba nabibonye. Ibyo rwose ndabyumva pe. Icya gatatu. Naho se birenze ibyo ahubwo hagakurikizwa itegeko vuga yuko hari imyaka igera iyo mwana akaba yahitamo kujya kubana na se ukabona umunsi urageje bajara kubwiye bati muta tanga umwana ajye kubana na se nawe mwarabanye igihe gihagije bikunda kuba ngo ku myaka irindwi wakumva bimeze bite itandukaniro ry'abari hari ni ry'umwana wenda mwamwirwanaga cyamurarana ariko still n'ahantu umwana bagiye mama uri kumwe ndatekereza mama ukisangira mu gisohoka igihe cyose ubishatse nawe sinzi niba warukomeje ku kibazo ngo cy'uko ntakwemera gushaka cyangwa ntakwemera gushaka kuko icyo ntakiretse kuko waragisubije okay wamutanga umwana ibintu byose dukora twirengagiza amarangamutima yacu tukareba ku mwana yego igihe cyose utekereza ku mwana ikiyamubera cyiza hagati yanyu mu rushanya ubwenge iyo uzanye intambara mereza wowe ubaye umunyantege nkeya kuko ntabwo uri gutekereza ku mwanya uri kwitekerezaho wowe wowe ku giti cyawe yego ntabwo uri gutekereza wa mwana amahoro ye cyangwa wenda simvuze ngo kutandukana n'umwana byiza ariko amahoro y'umwana ayabonera ari ahantu ari stable ahantu abonera byose urukundo ubuzima ahantu ari stable ko iyo umujagaraje umwirirwa muri we nk'igikinisho uba wakoze ikosa kubera ko umwana wowe urirengagiza ushobora kukubabaza ukamukumbura ushobora no kukubwira bati rwose uzajya umubona muri weekend gusa cyangwa se uzajya umubona nyuma y'ibyumweru bibiri wowe urababara ukihangana ukababara ariko ukareka wa mwana agakura kuko buriya Imana irerera mu bantu Imana nyine ijye kurera umuntu ica mu bantu rero hari nibyo wakanabaye unakora cyangwa se utakora umwana hari ariko akaba ameze neza kuko ntabwo ari umuntu urera si njye urera Imana indereramo n'Imana yashatse ko umwana abaho cyangwa abaho neza Imana icisha muri abo bantu bamufite akabaho neza rero sintekereza ko wowe wakwikunda cyane ukagirwa muri kururu mu gutongana mu biki ukirengagiza wa mwana ikibazo byamutera burya gukumbura
ariko niyagira kajagari ka kumva acanganyikiwe uramureka akaba stable kuko umwana wese yakuze amenya nyina yaba ari umusazi yaba ari umeze ute yaba ari umuntu udashobotse gute umwana amenya nyina umwana amenya se umwana amenya nyina kandi umwana amenya se merutse nanone gusoma ibintu byose ndeba ni babijyahe uyu mutwe nawo merutse gusoma inkuru yo kuri Daily Mail bari kuvuga ko yitwa Kanye West ashobora kongera kujya mu bitaro by'ibivura abarwaye bo mu mutwe ngo kubera ko yimwe abana be kandi non plus bafite ubushobozi ariko Kim asigaye abamwimye kabisa kubabona biramugoye kuko ninaha abakobwa cyangwa se abagore batabana nabo babyaranye bakunda kumera gutyo ni iki gituma abagore banga ko abana bahura n'abase mu gihe batabana kandi mani wenda turavuga ngo ni umuntu udashobotse oya hari n'abatipe bashobotse tu ariko akamwima kabisa ntabwo ntekereza yuko kuba njewe nagira igiti kuba twatanga buri kintu nyine n'abazungu baturusha kenshi uzasanga wenda si bose nabo it's not 100% biterwa n'imyumvire y'umuntu buryo uzasanga iyo mutandukanye mwarwana mwakwicana mwakubana hasi umwe yarasa undi yagira gute undi ntago akenshi bikunze gufata ku bana kubera ko nyine baza agaciro k'umwana umwana wabo baramwubaha bamukunda yego niyo mpamvu nabwiye ngo ushobora gufata nyine igitambo cyawe wowe ku giti cyawe ariko umwana wakamera neza ntago uba ubikoreye wowe ubikoreye umwana kubera ko umwana nyine uri kumva nk'urugero uriya bashobora kuvuga bati yagize ikibazo reka bakore iki reka bamuhereza abana muri kondisiyo wenda abana barimo ejo mama nawe akavuga ati ngaho rero mereza kandi ntabwo umuntu ameranye neza no mu buryo buri kandi akenshi ubwo mubyereka n'abana ko nibyo ngibyo kugira ngo bajye gufata abana babigire gutyo abana babimenye abana njye ntekereza ko imyumvire yabo kubungabunga imitekerereze yabo n'uburyo bakuramo ubarinda ibyanyu hagati kuko ibyanyu hagati yanyu ni ibyanyu si ibyabo yego ntabwo akenshi babibakoze ubu baba bagomba gukomeza akaba abana ku buryo we n'ahantu ari yumva ati mami ari he akamuvugisha it's fine mami ari ku kazi cyangwa se tuzajya kumusura muri weekend kandi abana bumva vuba ariko kujya kwereka ngo bararwana ngo n'umwana agira igikomere yego aravuga ati se ndahita monde mama niwe ukubita papa papa niwe ukubita mama mama niwe uri mu makosa nyine umwana umuha umwanya wo kujya gutekereza ibyo ngibyo yaba ari no mu ishuri yerebo niba abana bafite wenda ababyeyi babo bishimye ugasanga umwana ntabwo atuje mu mutima we kandi kubera mwiyebwe kubera amarangamutima yanyu ngo nawe ugukunze ntabwo muri kumvikana why hari n'abantu bikunda bakimana abana wowe ubuhemukira umwana ntabwo uwo uri kubikora ku marangamutima yawe uzinguri guhima mugenzi wawe uri guhima mugenzi wawe ariko uburyo umwana ni uba affected kuko uwo muntu muri kuvugana ejo muzashwara anabyumve anabireke ajye kuryamana n'abandi cyangwa ashaka abandi ariko ubwo wa mwana azakomeza akeneye papa we na mama we uko byagenda kose rero niyo mpamvu wowe wigira igitambo kugira umwana wamere neza hari n'igihe umugabo akubwira nabi wenda ntabwo abantu bose duteye kimwe umugabo ashobora no kukwanga pe wagira avuga ati mereza ariko ngenekereza ko mu bintu biciye mu mucyo kandi mu bwenge si itegeko ko mubana niba mutumvikana si itegeko ko mubana ahubwo itegeko ryanyu ni ibiri hagati yanyu kubigumana namwe abana nabo bakabona ubuzima bwabo yego ariko nubwo uvuga ngo umuntu yigira igitambo ngo kugira ngo umwana amere neza niyo mpamvu njyamo hano abakobwa n'abahungu banywa icupa koko ugiye kuvuga ngo bitera depression yes bitera depression ariko si bibabaza kuba uzi neza ko ufite umupita ariko batakwemera nyine ko umubonana birababaza cyane none se utekereza ko aho kugira umwana waba abari cyagira igikomere wenda wowe uri kwiyumva ukuntu umeze rega n'umwana ufite umutima kandi afite amarangamutima nyine ndabyumva kubera umwana wawe wihangana aravuga ati kamba igitambo ntarebe njyewe ikintu ntekerezaho wenda ntabwo navuga ko depression zitabaho ariko ku muntu utekereza kandi ufite ubwenge kandi ufite ubuzima aba agomba wenda kugira depression mu gihe gitoya nyine cya gihe cyo kwitekerezaho cyo gufata umwanzuro
uri gutekereza nyine ukuntu bigomba kugenda urabyuka nyine urabyuka kumureba niba byuka guhamagara ukabyirengagiza nyine ibyo byose urabyumva ariko nanone ntago bizaguha uburenganzira bw'ukuntu umeze gutuma umwana wamera kurusha uko umeze ntago bizaguha uburenganzira njye ntekereza ko umwana uburenganzira bwose aba akibukeneye bwose apana ngo umwarwanya apana ngo umwafite depression apana ngo umwayatwaye ngo utubana umwana aba agifite uburenganzira kuko wibuke neza ko hari ahantu azagera bitazajya bimusaba gusaba uruhushya kuza kukureba wowe mama cyangwa wowe papa azageza kukwirebera nk'umuntu w'umugabo cyangwa umukobwa w'inkumi yego kandi ukamubwira story yose akayumva n'undi akamubwiriye hari n'igihe bose bamubwira na story zitandukanye ariko yarakuze azaba afite ubwenge bwo kumva yo kubijera ariko kugira ngo ni uko mwashwanye ngo ni uko ngo byagenze ngo ni uko yaguciye inyuma ngo ni uko ngo mushwanye ngo ni uko mukoze divorce igihe cyose bishize ku mwana umuntu uzi ubwenge uwo ari wese uhereza agaciro umwana azagaha umwana uko wowe waba barakoze wagera depression ukihena kwicurika kibarangura uzabyihangana kuko uzaba witangiye uriya mwana ikibazo cyawe yes utakuba arakaye njye ni ngombwa kuko njye mu buzima bwanjye uburyo mbayeho no kuva kera nyine umwana nkunda abana siko ngingo tugezeho ukeguka wari wicaye neza yo kwisi wewe ngo bati iri nakuru gutuye mbwira wanjye mu buzima bwanjye kuno mbayeho nkunda abana kandi nakuze mbakunda naga ko kantu kigeze kabura muri njyewe rero ntekerezaho kugira umwana babare njye nababara wewe wavuga uti ntarebereka mbabare ku mwana wanjye ntababare yego hari n'igihe rega baba mujyanye n'ahantu heza azabaho neza ndabyumva ntakuwe ngo nuko ngo utamufite ngo iki yes birumvikana hagati y'abantu akumuta tuvugisha ukuri nawe jya mu mwanya simvuze ko jya mu mwanya w'umukobwa mani cyangwa se w'umumama cyangwa se w'umutipe wararanaga n'umwana we ngo kubera wenda ubushobozi adafite kubera iby'amategeko ateganya baramumwambuye shamwana uwo muntu urumva koko abaho gute tuvugisha ukuri tukabeshya hari n'igihe biba atari ukubera ngo kubera amategeko ngo kubera ngo ubushobozi haba ari igihe ubushobozi hagati yanyu bw'imitekerereze bidakunda rwose navugaga bw'ubushobozi ubushobozi ntabwo ari amafaranga gusa nibyo nangize ngo uvuze ku mafaranga rero ubushobozi niba urugero basinda ufite umwana mu rugo baramukwaka baramukwaka pe ugize ikibazo na kimwe rero amajoro ufite umwana barakurega bakamukwaka icyo gihe nyine uba wumva ko ikosa ari iryawe deja nta bushobozi bw'ubumenyi bwo kurera ufite ntabwo ari ukuvuga ngo nta bushobozi ufite ubushobozi se buva hehe ubushobozi se kereka ari wa muntu uri addicted si byo hari nk'abantu bajyana muri rehab bakeneye ubufasha ntabwo ntabwo wavuga ngo ugiye nka mishi nka asore nka mvire oya ugiye gusangira ntabwo uri bubivugeho oya ugiye ntabwo nibyo nari mvuze reka ngo ufashe utaza kubivugaho ntabwo aribyo nari ntubivugeho nyamuneka wowe ntabwo aribyo ndi kuvuga nari ngiye guha urugero hari nk'igihe nshobora kujya kwisohokera nk'abandi bisanzwe kumva ntinyweramo kamwe kandi si icyaha yego kandi si bibi umwana se ari sefu hari icyo bitwaye ntacyo bitwaye kibi ni uko waba wamusize wamufungiranye mu nzu ngo ugiye kunywa amayoga ngo ugiye kwirirwa uzerera ngo ugiye kugwa iyo ngiyo icyo gihe uba uri addicted uba ukeneye nawe ubufasha ntabwo ari umwana wenyine uba ukeneye ubufasha nawe uba ukeneye ubufasha nta mwana urera undi nawe uba uri umwana nawe uba uri umwana so rero ikintu njye natekereza ibyo ngibyo mvuze ababyumva barabyumva ubushobozi burimo aho ngaho no kwihangana kurimo aho uburemere bwabyo mpamvu mbikubaje rero ni uko nzi ko hari abantu biri kubaho ubu bari gutega amatwi hari n'abarakaye oya acyakoze abo navuzeho ntibandakare cyangwa bavuge nabi was my opinion we ni uko byumva n'abandi muri saro zanyu mukomeze mubiganireho namwe mukomeze mubiganireho muri saro zanyu muri kora kino kiganiro uwo mwana ufite ejo bamukwatse wakumva bimeze bite biragoye mwibutse ko mubyaranye nawe nawe ari umuntu nawe aramushaka ko babana nyamuneka nk'uko wumva umukunze nawe aramukunze iyo mushaka ko umwana mubana abana n'ababyeyi bose mwebwe ubwanyu mubigiramo uruhare kandi umwana ashwanye niba mushwanye se umwana bizire ese utekereza ko ibyo wowe ibyo twebwe amarangamutima yacu aduhatira gukora
bigira ingaruka kuri twe ibaza ingaruka bigira ku bantu nizamfubyizere rizindi nyina njewe nago nje kugiti cyanje igiti ndagikura he kwerego bivuge nyihagaze wari cyanje ariko nimvuze kugiti cyane ni igiti siko nimvuze igiti cyanje eja mikoro Okay, no. Uko mbyumva rata. Yego. Wowe uyitekereje neza usanga umwana ari imbaraga zawe cyangwa usanga umwana yakababaye kubera wowe. Byose ni ibitekerezo twese tugira kandi buri muntu wese afite opinion ye ku giti cye. Wowe niba ubona umwana yabaravaye ati yaburasaho kugira ngo muburi. Yaburenye naho kugira ngo muburi. Byose ni ibitekerezo umuntu agira ku giti cyewe. Ariko buri muntu wese afite amahitamo ye. Iyo usema umwana wawe kujya kure neza agira ubuzima, witangira umwana wawe. Kuri byinshi ukamurinda byinshi ukabicamo wenyine n'ahagari ngombwa ngo umushire muri struggle z'ubuzima wowe urimo n'umufasha wawe cyane wo mukundana cyane wo mwabyaranye. Si ngombwa umwana nawe ari ngombwa n'agakeneye kubizamo. Ugomba kumuha pause, ugomba kumuha uburere, ugomba kumuha ubukure. Yego. Ubwa mbere tugeze ku ngingo nkavuga make ngingo umenye rwose igukoze ahantu ambo ega ndi umubyeyi nari nibuti niri bagiye kuri umubyeyi hajya muri abana cyane baramukwatse kurasetsa kwe cyamenye baramukwatse mutankubikije kuntu ibintu oya ibyanjye ngiye n'umuryango wanjye ntabwo nabizana no si ngombwa wenze kubirata ariko byanga byakunda ndi umubyeyi yego sha mugambere arukuntu buriya njya nkubagana nkashiduka nzanye ngikintu nari nzi ko ari igitekerezo kumbe ari reality iyo mico ngenda yegera buriya ariko ntabwo wamenya reality yanjye mikoro nabishaka ntabwo byagukundira kumenya reality yanjye cyazi nakumirwa none nahita ngusinyana umwikaye ngo bigenze ute nacyo wakumirwa ako kantu kumvikanye kakumvikana mafite ukuntu mpita mbigenza aho kumva nkubwire Tiyo kubita challenge zihuta uhite wigendera. Nge nta kibazo mfite rega. Turahera muri wakoze ejo bundi. Challenge. Turiye ko yisubiraho. The Benny Bruce Melody na Melody. Na ko sorry. The Benny Medi na Bruce Melody. Uratubwira umwe. The Benny Bruce Melody na Medi. Na Medi. Uratubwira umwe. Cyeko se banaye se kuki mwabigize ibintu by'inambara cyane ese ni ngombwa nje nisha kibazo mfite ako amategeko n'abwiza rumwe ni challenge birasanzwe no there is no challenge Medi na Bruce Melody ubwo nyine kuri yemire ne ndahitamo Medi cyangwa mitemo The Ben uko se watanye tukore challenge neza ntabwo uri kwibaza neza bakwisha ariko Kobari bakwishe bahahamutse. Ntabwo njye ngiri hahamuka kubera ko nyine nuko abanyarwanda bagira judgment. Abantu bagira judgment. Njye niba nk'uyu munsi wenda Roscan afite indirimbo yitwa Mami. Njye ndi kumva iri hit. Imeze neza. Ubu rero mpitishijemo njye nirebera. Njye ndi umunyarwanda nirebera ibintu mwese mwashize hanze. Ntabwo ndi umujudge. I'm not a judge. Njye ndi umuntu uba wibereye hariya mu gasore. Wahisemo nimba ari Melody. Nahisemo Melody ariko. Ngo abafana b'abandi ngo bari bakwishe. Abafana nose twese twafana umuntu umwe. Kandi njye sinanafana kuko hari igihe bose mbafata nk'abandi kuko hari igihe usohora indirimbo ejo Melody akaba yasohoye indirimbo ngo mvasiyo mvane wowe wambeshye hano. Nkigira kuri The Ben ngo nyine ubwo njye ndi stuck na The Ben ibintu munzanamo by'ibintu nazi ngo byo gutoranya sinyanoranya yego nkunda ibyo abahanzi bakora kandi ari nabo mba nazi kubera ko indirimbo zabo sinzi umukuriye mu miziki rero ubundi wawundi biriya miziki ariyo kwimara mike si ubundi bambazaga jeans comedy niyo ukunda kujyamo no mu mwanya wawundi ugiye kujyayo mbwira umunyarwenya ugutera blag ukumva arakwemeje kabisa umushumba noneho kari akantu kenga noneho ni kukunda cyane niko washawe haguruka nuko nazi kwigana komedi ariko ni ukuri pe amashow n'abandi barakora njya mbona nyine abenshi barakora kandi bamaze kubimenya ubona ko nyine hari abamaze kuba ubona ko babizi ushobora no kubagira abaporofeshonali
Very nice. Batanze award mu bakinnyi ba mafilime. Umukobwa witwa Maya arayibajyana amakobwa mwese. Maya Maya ego. Nizere ko yamanitse nawe. Harya Maya yitwa ndubundi. Maya ariko yaragikwiriye. Yitwa ndese. Bamubajije se bumvuze amazina ye bakamfunga. Ariko si ibintu byose nanguzi ko. Izina rye ntabwo rizi. Si mukinana ajye nangu mukinana. Si ko Vanessa. Afi muhuriramo. Eh Vanessa. Ni Vanessa wagitwaye. Na uremeranya n'abakimuhaye cyangwa uravuga uti aha mwaratsubeshye mwari kugihundi. Nzere ntabwo nabo mu judge muri ibyo bintu. I'm sorry for kiteranya birumvikana n'umukobwa mugenzi wawe. Gusa nyine njyewe Maya nkunda uburyo akina nkunda uburyo nyine mbona abikora neza ku giti cyanjye. Nawe kujya kumugereranya n'abandi wenda bari bahari wenda batagitwaye ibyangora kubera ko n'ubundi nzi skills ziwe kandi she's very good an actress. Okay. It wasn't bad ko yagitwaye. Nta category nimwe ubona uvuga uti akakana ubutabazaga kosore muri awards za film. Akantu twa navuga wose unakaye. Ibintu kiri ubona uvuga ati iyi sinema yacu ibi bintu ni ukuri mu bikosore dukomeze dutere imbere. Iki ni cyo mashaka. Bazakurimo ubushuti. Comments zubaka. Bazakurimo ubushuti barebere muri rusange. Yego. Uvuga ngo niba ugiye gufata abantu mine ushiremo rusange n'ushiremo inshuti zawe cyangwa umuntu mujya muhuza cyangwa umuntu musindana oya byo nabimbye nako musangira sorry cyangwa urebe umuntu oya urebera uje uyiri mu professional urebera akenshi ari n'igihe abantu butabazi sibyo siyo mpamvu bazana aba judge nk'ahantu ko kuzana abantu bashasha uwo ukareba experience zabo ego njye nekereza ko ariko kantu konyine bazahinduramo. Okay. Kantu kukuzanamo akantu ku kakururu nyine akantu k'ikigare nago kabari keza ariko njyewe kuri Maya na bamenya yego abo bantu bose bari bagikwiye kazi nizo wemera batanze ukavuga uti zindazemeye na Trace ariko yaragitwaye. Natrice yaragitwa. Yego kandi she's very a good she's actress. Good. She's very good. Hey. Even in international not even Rwanda. She's very good ku bya international. Ariko nawe uri kuvuga inshuti zawe. Urumva ko ubucuti naho bonaho wataje. Ubucuti twese twarahuye mu kazi kandi no sinje sinyina kuki se tare nyindi kwivuga. Ese ko ari none mine sahubwo. Nyine ukumva rero njewe. Muta uzira iki? Ndagutaje. Nara menye umwuga sibwo nzabigine. Abo tarawe rero umenye ugomba gushaka barabara batanga amawadi mu kabicu kabishuti oya ariko nta nomination ujye ugira nese shawe ariko nje ikiza cyanjye wa mugani ntago nkorera awards nkorera ibikorwa byanjye kugira ngo bigire abandi bibaka atako nta muntu udakunda ka awadi nta muntu utagakunda ariko twese ntago ariko tukagenewe wowe ko ari ibyawe ku giti cyawe wikomereza akazi kawe nakintu yo binatwereka ntago ngo ngwe ntago nkorera awadi kuko utayibonye ariko mana we atuye tuvugisha ukuri nta muntu udakunda award n'ukuri nta muntu utayikunda ariko igihe utayibonye se hari icyo bitwaye nose award imwe yafatwa n'abantu 115 ijana se hoya afatwa n'umuntu umwe yego yego eh asante n'urumva kubaye ubuvugisha ukuri ubaye honest umukaze ngo muvuge ngo ntago nkorera award ah ahubwo nje sinkora kugira ngo na award korera ibihembo award byitwa igihembo ngiye nkorera abantu kandi abo bantu batuma ubona iyo award rero mugiye naratanga uzayibona uzayibona komeza ukore cyane reka ngomeze ndebe ko bizakora niba tanaye guha nge nzaye guha wowe nacyo bitwaye kabisa aho nzayibonera aho sindwa nahura nayo mu handa nago nzayanga ah kugorera si kukibaza ari abo mugi kukibaza wowe bari bajije si ibihumbi ijana bya nomination nabibura kubiguha nago wabibura pe nabanye ngo babahe ijana Abanya bayijana ariko kandi ngo no rujana ngo ntago bikabije ibyo bintu bizagukange muta ubuzayigira ikibazo ngo ntago baguhaye abandi ntago byakubaye umbuge nzabwi onurazi no kubaza abwira onura kikubarize ngo he nibwo bijana bya nomination isha nyitere nirange ngo bategere utereke muri sala ndonye no kugira ngo nereke muri sala maze uzagenda umubara ngo imyaka wakinye ngo ntawandi yego maze mbe n'imyaka myinshi tujyanye imyaka irenze itatu si myinshi sha ni myinshi pe ariko nanone imyaka itatu nyine ni myinshi ariko biterwa n'ibikorwa wakoze si niba ibikorwa byanjye bitaramesha aho wajya uragira ngo njye kuburana nta bikorwa wakoze warabikoze mwana
ndacyari mu nzira kugira ngo bibe byiza kurushaho. Yeye ngai ngukoro we ibya awadi nuko abyumva bumaze kwira kandi imaji y'umukobwa ibimaze guhinduka hano tuba tugomba guhagarika tukazagira imana. Mira muri imaji mbi ni kuvuze ninjoro. Ubone kuboneka bwije. Boneka bwije njewe n'uko nzi. Imana kugenguze karariko. Ukanga kunyumva. Akubwira ati mutako wabonetse kare ngo ndacyaryamye aho bati bonako. Ariko mana yo mwishuro. Ntaryamye se nageze kuki? Aba bigezeho. Na ndacyashakisha. Cyane. Tonyine rero umutipe mukundana ni ikintu gikomeye cyane wagezeho. Esha rero umutipe ni ikintu gikomeye pe. Na achievement. Gikomeye cyane. Mudusuhurize rero. Ndamusuhuje. Turabasuhuje. Utavuga izina rye nyamuneka bakamujyana. Jya umenya ubwenge muta. Tuvuga se ndi ngura ikoresha iki? Eh. Bahita bamutwara ariko. Eh. Ariko ntabwo bamutwara se ni imyanda cyangwa ni. Ubundi se ubuze aho ari. Ndahaza ariko icyo kibazo kimbajije cyo nagisubizo ndahaza sawa rero ngomba kumushyigikira ariko mu bintu byose akora ariko uzi ubwenge ratawa wo zubaka uravuga uti shotisha sha yo hari ariko ngomba kumushyigikira mu bintu byose akora yego yego wow kuko bameze nkawe ubundi nakupereza cyane senyuka ya yanjye kugira ngo isenyuke nyine ubwo naba narambiwe cyane naba nabivuyemo yego pe kaya ngo wakoze kuza mutako murakoze cyane namwe komeza ugire ibihe byiza katwijye tujyane mu jeans comedy zo turaho twicaranye esha tujye noneho mana we njyanye n'umustari kuva ewanyu mva ko bavuze ngiye kwicara mu jeans comedy nta kibazo kagiye kunserereza sha Sasa kuserereza iki? Ah, birabyo. Baje kuganira ku ruhara rw'ibyo nagezeho sha. Ya mutima mu bari kuburimo. Ya mbona waganira ku rwafura. Kuri nde? Kumana gira amagambo azafara. Thank you so much. Wakoze kuza mutako. Namwe murakoze cyane kunumira. Thank you. Ciao.